Hello guys, mumeze mute abakunzi ba Dudu Official muraho. Uyu munsi nje kumukorera prank kuri channel yiwe, nashaka rakari nashaka nyange, mwebwe muba mubize ariko mwihanganye niko bigiye kugenda. Nkuko muri kwibona hariya ku ruhande hasi, muri kwibona neza ko mfite ibyuma ngende umu DJ nyine nsanzwe nkora ibintu byo ku DJ. Ubu ngumba ngiye kugira gukora akarepetition k'iminota nka 40 kugira njya mu kazi. Ariko uyu munsi kwa ko ndiho ndamwigisha ibintu byo kudija uyu Dudu nawe mu minsi mike azajya abakubita mu muziki, ndashaka kugira ngo mukorere prank rero ngiye kumukorera imeze gute. Muze kumva barane muze kurakarare prank, ariko ninza kuvugira hejuru biraba ari uko nyine nuko biba byagenze, niko ndaba nabiteguye. Icyo nzi ikiza nuko mwebwe mba nabibabwiye mukamubizi neza ko ari prank atari ibintu bya danje, kubera ko nababwiye ko muri iyi minsi ndiho ndamwigisha ibintu byo kudija. Njyewe imvura iri kugwa kandi yarambwiye ngo njye kumuzanira amata y'umwana kuko aramuhetsa ari hanze kugira naza kubyuka abone amata yo kunywa, hano nta yari ahari. Ngiye kwita njya ku muhanda njye kuzana amata. Noneho njyewe ndisiri neza ko ndibuze nasanga abyicaye iruhande, nasanga atabyicaye uko kose ndaza nite nivugishwa ko ibyuma byanjye byapfuye. Sindi burakaro ndibuze kwerekana ndebera rekamanura utungutu tubiri. Turatubiri manuye nutumanura volume nye iyo umuntu ari gucuranga. Bivuze ngo nawe ubwe niyo yakora hari agaplayinga ntabwo yavuga. Kandi nge natumane kandi ndabizi ko batuzamura. Ariko nge ndibuze kwishyiramo ko yabyishe nyine ko yaje akabicokoza ntabizi, sibyo? Ubwo ndishyamo ko igene giye ku muhanda yaba yabicokoje. Nimuza ko nawe musaranye mwihangane, nimuze kunyanga, reka nze tugendana akantu ku kandi. Ubu ngiye kujya kuzana amata ku muhanda. Muze kuncungira muri comment muzanyandike murebe koko niba yarabikozeho cyane batabikoze, ariko ngiye yabikora hatabikoraho ngiye turasirira, sibyo? Ndibuze kuvuga ko yagiciye ibyuma. Nizere ko muhari mwihangane, muze kundakarira. Dore kano kana kangaka mubona niko tugurira amata. Urongeye ngiye kujya ku muhanda, urumva banze ndebe telefone kugira ngo umuntu kuza kwishyura na telefone ngiye genda giye ubwiye cyose ari buze kwinjirira mu nzu, mwe muze kuncungira murebe niba koko yabikozeho cyane. Ushaka no gusanga ndi buze kumusarana ko yabikozeho, wenda yanabikoze akabyica, cyangwa se ngaza kumusarana atabikozeho, gusa mwe muze kundebera ngiye turabona nangarutse. Munsi yiza karakanye waragiye mu biti. Amata y'umwana ngana yazanye rero. Ngaza kumutekera nyine nabyuka. Umunsi imvura yawe ihaye none mva. Stress nane. Umwana sana garari gasinzi. Byanze gusinzira. Ayigirero bikomereza cyane. Usenye ushonga cyane ntabwo biri umusakuriza. Cyangwa urakomeza umuhetse nyine kugira ngo mbere gucuranga bashyira amakavure megake. Nta kibazo ndamuheka. Gira mbere icurangira nta kundi nyine ndabona imvura yigize imvura y'umunsi wose. Iyo bagoye turi kuvuga bigenze bite? Mwende soko bibaza. Ndinde kwibaza kandi nsanze ari ubyicaye hano. Ariko kumwami nose kubyicara ruhande bivuze ko nabyishe. Hasi ibyuma bigenje utema. Ako se mana yanjye mbi. Ngo wirure urana kano kantu katari kugaragaza ko kari gupray. None se mbikoze iki gihe? Ngiye hari ikintu mbigize. Hakiri bikoze? Babarira.
ngaho ngwino ubivuze so nsanze ubyicaye hari igihe wajya ngo ushaka gutera umuntu umutima kuba byicaye iruhande se bigize iki ngaho ngwino nyine reba kano kantu hano kano katari gupurega ari ndi mutagaragara kari gupurega reba n'ahangano ese ko bitavuga nyine bigenze wakoze heza ngwino basi n'ahantu ngozi yabo basereye nanamuhetse nari kuvuga karibu none ninjye wari uhibereye ndamuhetse none se bibaye iki ibisakumira baho ibisakumira sinakubujije ubundi kwegera ibigura ariko mwabi none se reka nkubaze ndi umwana wo kuba najya gukinisha nyine ho kunyereka ahantu koze dore ibi byose ni ahantu ngoze hehe igihe urane nyine urikora itari gupureyinga reba urane itari gupureyinga urane itari kugaragaza ko ari gupureyinga reba nanga ko itari kugira none ko itavuga se ukoze kiriya reba n'aya makontorore yose rero wawe rero wayishe ukajya ukaba uri muri nayishe kandi mu kanya nanjye kubicana kubibona ari kubipureyinga none se genda bizi reba rero ikindi kibazo yabifite njye nayo nkoze iyo ntuza yawe iyo dante nayo njya nkora urabizi no kuyigira kenshi urayizana kugira ngo ntayime none njye tazantira umutima wawe nkakunyuzamo iki bashaka bakanamfu iyi tantebo uyikoze iki ukicara ibuka hamwe neza wakoze wa mwana we njyewe iyi ntuza yawe nyikozeho heheko ko ntayikoresha ubizi siwambwiye ngo uzayigisha ubu ngubu nyine wari ubizi ko none sinayigiyeho ngiye kuyikoresha iki sinzi kudija kuba ugiye kuzayigisha kudija ntabwo uzabimenye n'usirangira ndajyaho ngwino hano nyine mubarire nose njye urambwira ngwino hano nyine siko muvuga ngo ngwino hano kabyanga ngwino hano urabona itari gupureyinga utu tunama wakubwira ko turi kuzamura rero dupureyinga ngaho yivuze so nsanze uyicaye ngewe nzi uko bigenje kugira ngo ibe nyine iratera ntahandi bikugira ntahandi gupureyinga ntago amasound asubira kuragera bigende bite reka ngubaze ikintu ariko ubundi reka nkubaze ko nakuye ko nzajya nkwigisha wicara kuri ibyo bishaka iki none se mbyicaye ko nicaye kuri rantebe wari nsanze utari kubikora amakora ugiye usanze nkoze ko kuri nuze urambonye nkozaho cyangwa usanze nicaye hariya vugisha ukuri njye usanze nyikozeho mva nkubwire ntukajye ukenera n'isahani umuntu arira ibi ngibi nibyo bitugaburira umunsi uri kubibwira gihe nuko nari ngiye kujya mu kazi gukora ndabigenza gute ibyo babibwira Reyina w'umwana bibwira Reyina se rero bisanzwe njye ntabwo ufite ubwenge buke bwo kuza kukwicira ibikoresho nzi icyo bimaze hano muri uru rugo njye ndinde wo reba kontorora doreba kagakontorora amajwi ko bitavuga ibyo uri gukora ntabwo nzi ibyo ari byo murambeshya ushaka wabikinisha kubishaka ibi ni ibikinisho se nta bikinisho ngenda umwana wo gukinisha ibintu ko nari gusize hanze suzemereza umwana ngusanze none se ntabwo umuntu ahetse umwana ananirwa uyu mwana atari mukuru kuba nakicara bihuriye no gukora mu byuma n'undi munsi ndakubwira ubyumve ubimenye ubisobanukirwe n'undi munsi ntuzongere kurinkorera ku byuma akubundi reka nkubaze ikintu kimwe niba yego bino byuma niwo ubikoresha nubwo ntabikoze message yatambutse oya buretse gato nabikoraho byo nabikoraho ntabwo ari ibyo muri runo rugo uru rugo so uri umudije wowe uri umudije hanga ibyo muri rugo byose ndakubajije uri umudije ukora akazi ntabwo ufite kuza kunsomera n'undi munsi ndakubwire n'undi munsi ubimenye ikintu cyose kibaye ni jewe ikindi cyose kibaye ni jewe ikitabaye ni Reyina ndamwetse none ngo noneho ngo rekera nta kibazo rekera sumva ukuntu nzanye akanyaro none uri gushaka kunyereka ko wuza ubwenge ushaka kuba unyiciye controller ubu ngiye kubana njya guca mu batekinisiye bajya kureba ibibaye kugira ngo umenye imana isonga itababarira iyi ntuzaba ntayo nkozeho wizana ibintu byo kumbeshya niba hari n'ikindi kibazo yaba yagize njye ntayo nkozeho njye nayo niyicariye aho ngaho njye nayikozeho ryari urasohotse ujya kuzana amata kuba nari naniwe guhagarara kugira nkaza nkicara bihuriye no kuvuga ngo nishe ibyuma kandi nsanze ubikora mu vugisha ukuri ko wambonye mbikora kuba usanze nicaye iruhande nibyo bivuze ko nagize genda mviruhande basi sorry genda mviruhande kandi be ntabwo ibyo bintu biba ari sawa ntabwo biba ari sawa ubwiza ukuri kubeshyera umuntu noneho ukanamwibyimbyaho gutyo ntabwo biba ari sawa ibyo bintu njyewe umoze kuri ibi byuma byawe ukigenda basi genda mve mu maso wenda ejo nzabona uza wekeye kuko amafaranga yo kujya kwisukisha ngo umva ayo ngiye kuyikoresha umenye neza ko bihuriranamo n'ibyo wowe uri gukora ibi ngibi iyi ni isaha ibi ngibi ni ibikinisho bya Reyina uzayihorere maze ngwino hano wereke wambwiye ngo ni nguve imbere ngwino hano wambwiye ngo nguve imbere murambwira ibikiza ngwino hano nyine ngwino hano ariko wowe urimo urambwira ngo ni nguve imbere barangiza ukambwira ngo ninze urimo uranzana gukora iki hano ngwino hano nyine cara aho ngaho ntaho nicaye
Icara ngo tuvugane. Naho nicaye. Ticara subira iki. Wambwiye ni muvi imbere umuramamagara umbwiye iki. Ako sereka ngo. Uretse Urambaza iki se? Urambaza iki? Kugira ngo uje ushinza nkunishe mutaritebo yawe. Nyishe hehe ko. Ugenda umwana wo kukwicira ibyuma byawe. Ese wakumvisha ukanza ugatega amatwi. Sinsanzwe nkwigisha bino bintu. Yego. Sikutansubiza yese. Nsanzwe murabimbaza ubiyobora. Nyine we nsubiza ngo yego. Nawe gisubizo urakizi. Nyine nsubiza ariko se kujya ufunga umutwe mana. Funga umutwe se. Nyine sinsanzwe nkwigisha bino bintu. Yego. Urabizi? None se iyi ndirimbo iri kuvuga kugira ngo izamuke isohoke hanze ntabwo uzi ko bazamura kano kantu. Ubu kuba kamanuye turi gusenera nk'ubwa ngo karamanuye ntabwo ubundi usanga uzi ko bakazamura kuki utaje mu kazamura ivu. Wese kari kose kutamenye ko mbere yo kumbwira ngo yapfuye kuki utamenye yuko imanuye kamanuye. Ibyo byiza arashaka. Agafaranga reba telefone hari muri rido. Rundi munsi yewe bantu badudu rero mubonye ko aratsinzwe ibaze ko noneho ngwino hano abantu banze baguseka uyu muntu ujya uvuga ngo ni wowe kwiga ngo iyo wize cyane urafata nakomeje no kugenda mwereka kuri control kugira ngo ndebe ko ahita abona ko akantu kazamura indirimbo bonaga kiri kuzamuka kano kantu yo muri gutera ibiri kuvuga ariko niyavuga utazamuye hano ko nabikwerekaga kuki utahise ugati dorira amanuye kandi uvuga ngo uzi kwiga buri munsi nkwigisha biriya bintu mwumva umwari umunyeshuri wanjye nazo waba ufite umutima mu bwo ukamenya ngo ibintu biragiye kandi nabikwerekaga none nagukopeza kugira ngo ndebe ko zamuka tukazamuka ibaze umuntu aje atomboka iyo umuntu aje gutombokera nta n'ikintu na kimwe watekereza ubu ngubu reka mubwiye n'ubutare nzakwigisha bariyo ntibizajya bikunanira bazajya biseka agafaranga kanjye kagenze neza ndamusaranye mugira umusazi ntabwo yari kwica kontrola ndabizi kontrola kereka ari nk'umwana muto nyine uriya mubebe wacu nawe wenda ushaka kuyishokoza akayica ariko uyu nayo imbizi ko atayica kandi iyi puranka aba bantu bawe twari twabiganiriye mbere cyagiye uri hanze nari nababwiye ngiye kuba gukora agapuranka none birahuye nari nzi ko nundusha ubwenge nari nzi kwita ugahita ukazamura none uriya hano nayipozinze kugira ngo itavuga kuko iyo nkora hano gutya nkayizamura kwita ivuga urabona ko iri kugira hano nayipozinze hano ndayimanura kugira ngo ndebe ko ukahita uvuga ati none se ko wayimanuye kwizamura kwita avuga ngo iravuga ariko birangiye bikunaniye kumenya neza ko nayimanuye kandi nayimanuye nabibabwiye mbere ndababwira ngiye kumanura tuno tuboro tubiri hanyuma nze kwisaza ariko itari kuvuga Imana ishimwe ndamukomye kuri cano yawe ndagukomye yo reka nigire mu karepetisiyo mu kanya nigire mu kazi gusa nagira ngo mbere ukuntu umukobwa wanyu agira ubwoba ariko urakara nabi ubundi buriya ni uko nanze gukora amakosa ngo mbite mwagashyi ndebe ukuntu uhita urakara ukavuga nabi ubwo se wanjyana muri libura ni umuntu ahita mvuga ko ari puranka no gukubisa urushyi wangira ute ukarunyishyura nyine bigahuka none se telefone yawe siri kwifata noneho ikintu gitangaje uretse ikintu cya mbere gitangaje dore telefone yanjye ngiyi bivuze ngo turi gukoresha telefone ye ubu se kuko n'ibintu byaba byafatiye muri telefone yawe ntabwo byaba bigaragara ko ari puranka ariko nyine ndakwemeje tu ngaho rero reka mbasezere mwakoze cyane mwandike muri komenti ukuntu mubyakiriye ukuntu aka gapuranka kamufashe bikamunanira kukamanaginga bye